isi ni ishuri umwarimu akaba buzima aho uyu mwarimu atandukanira n'abandi barimo basanzwe no kumwarimu ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikazaza nyuma kuba rero utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntibivuze kuzatsindwa ikizamini cya mwarimu ubuzima cyane ko ikizamini cya mwarimu usanzwe ari isuzuma ryo kwa ibyo yakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge niyo mpamvu hari abantu babaga ba mbere mu ishuri risanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isaha umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye abandi babaga ba nyuma bamwe bakanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi bakaba barabishoboye bakoresha abandi babaga ba mbere tekereza kwiza amasomo menshi umwarimu w'ubuzima iyo atabarutse bamugereranya n'inzu y'ibitabihiye umusaza utabarutse ni nk'inzu y'ibitabihiye amwe muri ayo masomo rero niyo mbazanira muri aka kanya twahariye isomo ry'umunsi igihe kimwe umwana yasoje kwiga kaminuza ari uwa mbere muri kaminuza ikomeye yari yize ubuvuzi ikiganga umwana ageze mu rugo se yari iruhukije ati wakoze neza cyane mwana wanjye wakurikije so se nawe yari igihanganye mu buvuzi ndetse yari afite ibitaro bye ku giti cye yari yarashinze mu guhemba umwana wese yamuraze ibitaro bye ati mwana wanjye rero ubwo usoje kwiga ni amahirwe akomeye kuri njye nanjye nakoze ibishoboka byose ngo nubake bino bitaro rero imbaraga zanjye ziri kugenda zicogora ibi bitaro mbishyize mu maboko yawe nakoze ubutaruhuka ngo ibi bitaro bibe biri ku rwego runaka nakoze ubutaruhuka ngo ukunde wiga ahantu heza kandi ube umuhanga igihe kirageze rero nanjye ngo nduhukemo noneho nawe unkorere mu ngata sinigeze mbona umwanya wo gutembera mu misozi ngo nishimire ibyiza nyaburanga sinabonye umwanya wo kurya isi igihe cyanjye rero ni iki rero akazi kose nkagusize mu maboko mwana wanjye ibitaro uzabyiteho neza menye ko ari wo murage ngusigiye nicyo gihembo ngo haye cy'uko witwaye neza kaba uwa mbere mu mashuri mu buvuzi mwana yasezeranyije se ko azitwara neza mu bishoboka byose agatera ikirenge mu cyase ku munsi ukurikiyeho nyine se w'umwana yahise afata ikiruhuko cy'ukwezi kose akumara yaragiye kurya isi ku mucanga anatemberera mu misozi ya kure yumva icyanga cy'ubuzima hashize ukwezi se w'umwana yavuye mu biruhuko umusore wari umaze ukwezi kumwe mu kazi ajya kumwakira ku kibuga cy'indege n'ubwuzu bwinshi amaze kumwakira aramubwira ati mfite inkuru nziza nshaka kukubwira papa papa w'umwana ati mbwira nta kibazo umwana wanjye umwana ati papa ku bitaro habaye ibintu bimeze nk'ibitangaza uzi ko hari abarwayi babiri umusaza n'umukecuru bari bamaze imyaka 30 bavurirwa mu bitaro byacu ariko byarananiranye ko bakira ndakumenyesha ko ukwezi kumwe umaze uri mu biruhuko nabavuye barakira ndetse ejo bundi hashize narabasezereye tekereza ko mbakijije mu kwezi kumwe gusa se umwana akibyumva yaratunguranye akubita urushyi rwiza cyane umuhungu we umuhungu agihuzagurika saramubwira ati uri ikigoryi wakoze ibara business yose urayirindimuye uzi ko bariya barwayi aribo batumye ibitaro byacu bimera kuri ye bibona uziko bariya barwayi aribo batumye wiga kaminuza ukayirangiza uziko bariya barwayi aribo bari bari gufasha murumuna wawe ngo nawe abashe kwiga arangize none ngo wabavuye barakira ngo wabasezereye barataha business yose urayirangije kuba bahoraga hariya barwayi batajya bakira nibyo byari bibeshejeho business yacu umwana yarumiwe umwana wari uvanye muri kaminuza indangagaciro zuzuye za kiganga umwana wari ufite etike ya kivuzi yahise yibwira mu mutima ati ku isi wahageze wageze mu isi y'insazi monde ya benefisi isi y'abantu bakina ku magara y'abandi isi aho abantu barutishije amafaranga ubumuntu isi aho abantu babaye babi aha abantu bahinduye isi ikuzimu isi y'insazi nyine isi y'ibirura byegira intama byigaragaza nk'ibiri kuguha ubuzima kandi aribyo biri kukwica
isi aho abantu bungukira mu gihombo cy'abandi, isi aho abantu babonera ubuzima mu gupfa kw'abandi, isi aho umuntu agushyira mu bibazo agamije kugukuramo inyungu runaka, aho indwara ziremwa izindi ntizibonerwa imiti kubera ko biri mu nyungu z'abagurisha iyo miti, isi aho bamwe bateza intambara mu bihugu runaka kugira ngo babone uko bacucura intwaro cyangwa se uko bacuruza intwaro. Hari abantu bateza intambara mu bihugu runaka kugira ngo babone uko bacuruza y'intwaro cyangwa se bacucura utwabo. Isi aho bamwe babura amahoro kuko hari abafite inyungu mu ntambara, aho bamwe bicwa n'inzara kuko hari ababifitemo inyungu. Isi aho bamwe bahera mu bitaro kugira ngo business y'ibitaro ikomeze igende neza, aho bamwe bagira ubwo bacakara bidini kugira ngo banyiri madini bahinduka bakire, aho wihaye Imana yigaragaza nk'uje kugukiza kandi agamije kugucucura na duke wari ufite. Ni monde nyine ya benefice, isi itakigira umutima. Ryandi twigeze kuvuga ko umuntu umwe ku ijana ari uyoboye isi, mu gihe bane ku ijana ari ibikoresho bye, hanyuma 90% ku ijana bo bakaba basinziriye, hanyuma 5% gusa akaba aribo bagerageza gukangura babandi 90% basinziriye. Ariko wa wundi umwe ku ijana uyoboye isi ari nawe ufite imbaraga, agakoresha babandi 4% b'ibikoresho bye mu kugerageza guhagarika babandi 5% bagerageza gukangura 90% basinziriye. N'ubundi bikarangira wa wundi umwe ku ijana uyoboye isi akomeje kuyoboza isi inkoni y'icyuma. Niyo mpamvu uriya mwana yibwiye mu mutima ati ku isi wahageze, wageze nyine ku isi y'insazi, aho umusaza yamukubise urushyi umwana arakanguka abona yuko isi arimo nawe atayimenyereye neza. Ni isomo rero rikomere rishobora gukangura buri muntu wese ukamenya isi turimo uko imeze, n'isi aho bamwe bungukira mu bibazo by'abandi. Urupfu rwa bamwe rukaba ubuzima ku bandi, ubukene bwa bamwe bukaba ubukire ku bandi, gupfa kwa bamwe nyine nibyo bibeshaho abandi. Ni uko isi imeze, tugomba kuyibamo rero muri ubwo buryo kandi tugahangana.